gitondo cyo ku munsi wejo hashize nibwo mu ifamu y'umuturage witwa Sebita mutuye mu murenge wa Karangazi wo mu mudugudu wa Karama hasanzwe umurambo w'umusore mu kigero cy'imyaka 25 na 30. Uyu murambo bikavugwa ko ngo wasanzwe mu idamu rigenewe kuhirwamo izi nkaze, ariko ngo ukaba warabonetse bitewe n'umwana wari ugiye kuvomamo ubundi akawubona, maze nawe agahita abimenyesha ababyeyi be. Ababyeyi be nabo ngo bakamenyesha inzego z'ubuyobozi, ariko ngo bikaza kurangira imyirondoro ya nyakwigendera idahise imenyekana. Nuko namubonye n'uwo mwana wabimbwaje kuvoma, nanjye ngezeyo kuko umuntu yari yubitse atyo mutwe, ariko uyu mubyimba wose uri mu mazi hagaragara iki ngiki. Ngiyo nanjye mbonye hari umuntu ni kuguhamagara abayobozi, ahubwo babajije abaturage bose barahakana ngo ntibamuzi. Ibi byashyize mu rujije abaturage batuye muri uyu mudugudu, bitewe n'uko bavugaga ko uyu murambo ubwo bawukuraga muri aya mazi ngo wari ufite ibikomere, bityo bigatuma bakeka ko ashobora kuba yarishwe n'abagizi ba nabi ngo barangiza bakamujugunya muri aya mazi. Bamaze kumukuramo, icyo nabonye ni amaraso yavaga mu mazuru, ariko tukibaza tuti umuntu amaraso ava mu mazuru yaba ari ugukubitwa cyangwa ni iki? Byo rero ntabwo twewe twamenye ngo wenda se bamukubise inkoni yo mu mazuru, ahubwo nuko twabonye amaraso agenda agaruka mu mazuru, nicyo twabonye. Bamwe baravuga ngo yari yahuye, ngo yarayobye yanyoye inzira n'eshatu. Bamwe baravuga ngo yaranyoye arayoba ajya mu idamu, abandi bavuga bati se hari hari urugendo. Ubu idamu ko hamaze igihe ko nta wundi urayoba ngo ayigeremo. Ikindi mu basuzumyi babo baravuga ngo umuntu waguye ari muzima arasoma ugasanga yatumbye, ariko umugabo ntiyari yatumbye. Aho rero niho harimo urujijo. None se umuntu wagiyemo ari muzima kwamira amazi ndi gatumba akaba yari ari muzima, iyo wabonaga nta nda yatumbye kandi ukabona hari ibikomere afite mu mazuru hari kuvamo amaraso, cyo tugaragarije kuba munazemo yapfuye. Nyuma y'uko abaturage bakomeje kugaragaza ko imyirondoro ya nyakwigendera yakomeje kubayobera, byatumye tugerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi ngo twumve ko baba babashije kumenya inkomoko ye, maze ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Karama, nawe atubwira ko kugeza na n'ubu bakigerageza gushakisha imyirondoro ya nyakwigendera ngo bafatikanyije n'izindi nzego zitandukanye. Nitwa Katusime Aneti, abanyobora akagari ka Karama. Nibyo koko ibyo mutubajije ku munsi w'ejo byaramasaha ya mu gitondo saa 12, nibwo twamenye amakuru ko hari umuntu waguye mu idamu. Tubibwiwe n'inzego z'umudugudu, twagerageje gushyikayo, tugezeyo dusanga koko umuntu yaguye mu idamu. Hanyuma twaje kwiyambaza inzego za polisi na RIB babishinzwe, baraza umuntu bamukuramo, tugerageza kumutwara mu bitaro bya Nyagatare muri Moroge. Hanyuma kugeza ubu ngubu twari tugishakisha kugira ngo tumenye imyirondoro ye, kuko twasanze abaturage ari abo muri Nyagatare munsi y'umuhanda no haruguru muri Gatsibo, bose twagerageje kubahamagara dushakisha uwo muntu ku buryo hari umuntu wamumenya, dusanga ntawe umuntu uramumenya. Amwe mu makuru yakomeje kugaragazwa n'abaturage batuye muri aka gace ni uko ngo n'ubundi hasanzwe hagaragara ibikorwa by'urugomo, uretse uyu muturage wahatakarije ubuzima, ngo n'ubundi hakunze kumvikana impfu za hato na hato, akaba ariyo mpamvu bakomeza gusaba inzego by'umwihariko z'umutekano kuba barushaho gukaza umutekano muri aka gace, ndetse bakanasaba ko hakorwa iperereza ryimbitse hakamenyekana icyaba cyabaye imbarutso y'urupfu rw'uyu musore utahise amenyekana imyirondoro ye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Ni imodoka ya kwasiteri isanzwe itwara abanyeshuri. Yari ifite plaque RAG 831E ubwo yari kuye aba bana b'abanyeshuri ku ishuri iberekeje mu ngo aho bataha. Yamanutse ahazwi nko ku muhanda wo kwa Mutwe, icika feri ihita igenda yinjira no mu rugo rw'umuturage. Mu bana iyi modoka yari itwaye abana bagera kuri 12 bakomeretse, ndetse na shoferi arakomereka. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV babonye iby'iyi mpanuka, ibi nibyo bagarukagaho. Yewe no kuba imodoka wenda yabishaje cyangwa se ifite akandi kabazo nyine ko kirekeranye nko kubazo bya feri nyine. Undi
imodoka imanutse hano hepfo barangura ubwo rero tugiye kubona tubona irunze hano mu kingo yabuze feri njye uko mbibona biterwa wenda nk'uruhurirane rutoya wenda nk'umuhanda uburimo niko njye mbibona isanga imodoka iri hejuru mu by'ukuri izi modoka mu bigaragara ziba zishaje baba baziguze ari ukaziyo kandi urabona imodoka zakagombye kuba zizujuje ubuziranenge ariko kubera kutazitaho niyo mpamvu ibi byose biba byabaye ariko turashima Imana ko wenda nta muntu abana nta kintu babaye ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega ku ruhande rwa Mugambira Etienne yamije iby'aya makuru ahita avuga ko abana bahise bihutanwa ku bitaro urakoze cyane ni bisi ya Coaster itwara abana b'abanyeshuri biga ku kigo kitwa Saint Nicolas yari bakuye ku ishuri rero yubakiwe mu ngo zabo yakoze impanuka hariya ku muhanda uzwi nko kwa Mutwe aho imodoka yari yamanukaga ibura feri hanyuma igonga ipoto y'amashanyarazi yinjira mu nzu y'umuturage uri hafi y'umuhanda hagira abana bakomerekamo abana bakomeretse bahise kuva bajyanwa kwa muganga kuri CHK ubwo abandi nabo bagumye kubakorera kansaringi tunasaba ababyeyi babo kugira ngo baze kubareba kugira ngo ubutumwa twatanga ku baturage bacu ni ukugumya gukoresha ubugenzuzi ku binyabiziga byabo ni ukuvuga control technique ibinyabiziga bikajya mu muhanda bifite hanyuma tukanashikariza abaturage bacu kumenya gukoresha umuhanda igihe bagiye kwambukiranya umuhanda cyangwa se babonye harimo ibinyabiziga biri mu muhanda kabanza kureba yuko hanzitizi bashobora kugera cyangwa nta mpanuka bahura nazo igihe barimo bambukiranya umuhanda aba baturage bavuga ko iyi mpanuka ishobore kuba yatewe n'umuhanda mubi ndetse kandi ngo n'imodoka yarishaje mu gihe umunyamakuru wa BTN TV bwo yavaga aha imbangukira gutabara zigera kuri eshatu zari zitwaye aba bana CHK kugira ngo babe babasha kwitabwaho nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali kugwene no muri banki hari yugera yandu yabura niba mwe mu baturage mu ninge bakana mawo karere ka Rubavu bavuga ko ngo amafaranga yabo yabika mu kimuga no mutwe dusanugu ngo kuko iyo bayabitse bo baraba yareba umva ari bwo ngo afite umutekano impamvu tubika mu kimuga twihutira banki yarushye ariko aho nayashyira handi hose nayifashisha bikanyorohera ndagiye gufata ngo network zabuze hari yabyanze igenyesha kenya yabura ngutu kwizigamamo amafaranga nyine kugira dufashe gukemura utubazo runaka hari n'abamotari ndetse n'abacuruzi benshi tuno tuntu bajya baza kutunkoreshaho kuko bo basavingaho amafaranga aho kugira ngo ajye ahora kuri banki buri gihe noneho ubana akavuga ati nge nihaye ukwezi ndi gushyiramo kwa kwezi yakamenye akuramo amafaranga atubutse ariko se nk'ubu ngubu nimba narashyizemo akaba agezemo ibihumbi 20 ntago mukecuru azakenera kumbwira ngo ntago nzakenera kujya kumubwira ngo nkeneye inkweto nzazigurira muri ya mafaranga nagiye mbika nimba noragwa ijana nkabika ayo mboye nyine nshyiramo kandi iyo ugafunguye karagufasha ukabasha kwifashisha no gukemura ibibazo byakugwiririye gakoreshwa guterera mu kubika umuntu ashyiramo inoti ashyiramo ibiceri akakofre bashyiramo ibiceri ushyiramo n'inote inote ya 5 wayizinga ukayishyiramo inote ya 2 urakazinga ni igihumbi njya mbwira abakiriya ukuntu duceri umuntu adushyiramo inote ukuntu ugenda uyishyiramo abakiriya njya mbabwira ukuntu n'akanote wagashyiramo ikizima ni uko ukabika ahantu adakonja bakomeza bavuga ko ngo bamenye utu dusandugu umuntu ashyiramo amafaranga akazajya kuri bagasanga yarabaye menshi n'abaturage bakijya n'amafaranga yabo muri banki banki ntabwo abantu bakizita cyane kubera ko hari igihe uko abona amafaranga iyo wagiye naho kuri banki ugasanga za konegisiyo ari nkeya hari igihe ushobora kuza ukagafungura wenda ukabasha nko kujya guhaha ushobora gutungwa n'ikibazo ufite kano kantu mu gihe wenda kuri banki ari amarezo ari ntayo za netiwaka ari nkeya kandi iyo ugafunguye karagufasha ukabasha kwifashisha no gukemura ibibazo yakugwiririye nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bashyize mu ihembe ikimuga cyangwa utu dusandugu ngo babize umutekano wayo ngo kuko bamwe muri bo bacukura no mu cyumba bararamo ngo bakadutaba mu itaka erega abantu bafite ubwenge cyane ushobora kuyashyira ahantu rwose adashobora kuboneka n'undi wese adashobora kuyabona icyo kintu ntabwo ibyo bana nari kubwira ariko ushobora kuyashyira ahantu utamenya
ku murongo wa telefone bita TV yashatse kumenya icyuzo gumurenge wa kana amavuga kuri ubu buryo bukoreshwa mu kwizigama n'abaturage nibyo dushubukira kuko umunya mabanga nshinga bikorwa uyu murenge bwana mu gishonuri atabashije kuboneka gusa mugeza igihe cyabivugaho iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru ya chata Jacques Tuyishime iyi ni bita TV mu karere ka Rubavu. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twari twabagejejeho yansaba Imana iri Defense utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Kijojo watabaza agasaba bagira neza ndetse n'ubuyobozi ko bakagombye kuba bamufasha akabasha kuba yakivuza umugongo amari ngiye gisaga imyaka 15 nk'uko yabidutangarizaga. Ikibazo afite ni kibazo cy'umugongo kugera uyu munsi wa none irirwa n'icano kumbuga umugongo waranyishe nabuze ubufasha bunjyana kwa muganga wampe ubufasha ariko nakoroherwa Imana wanjyana Imana ya muhumugisha. Umugongo ni indwara mbi cyane ubwo nicaye no kumbuga nta kigenda. Aha yakomeza agasobanura iby'ubu burwayi bwe. Nagiye Nyagatare ba transfer yindi mburi ubushobozi ariko ubuyobozi urabizi umugongo ni indwara mbi numere nabi Imana we wampumugisha nkabona unyana kwa muganga. Umugongo umere nabi nubwo wanshano kumbuka sinzi ko bizankundira ntombe nkakira nashima Imana. Icyo nsaba ubuyobozi ni ukumpa ubufasha bwo kugeza kwa muganga kuko njye nta bufasha nta nabona aheze kumbuga hano. Ubu umugongo umereye nabi nta kibazo ikintu mfirisi cy'umugongo rwose umugongo wapi. Ni mugiye kugeza kuri ubu ngubu tumaze igihe tugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare kucyo baba bakorera Nsabimana iri Defense ariko inshuro zose twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubwo uyu murenge wa Musheri nta na rimwe bigeze batwitaba kuri telefone yabo ngendanwa. Ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo aba bayobozi bo muri aka karere ka Nyagatare bajye bavugisha itangazamakuru bikakuyobera. Reminga Bonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri.